الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعهم بإحسان إلى يوم الدين. Ishimwe n'ikuzo byuzuye ni ibya Allah subhanahu wa ta'ala, amahoro ye, impuhwe, imbabazi n'ibisakare ku ntumwa yacu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndetse n'umuryango we n'abasahaba n'abakurikiye inzira nziza yatuzaniye n'abazayikurikira ku munsi w'imperuka. Natu Allah subhanahu wa ta'ala kubw'impuhwe n'imbabazi adushyire muri bo. Nshuti bavandimwe, dukomeze isomo ryacu ku mateka ya Rasul sallallahu alaihi wasallam. Igihe duherukana twaganiraga kuri iriya ntambara Rasul sallallahu alaihi wasallam yateguye agatoranya Usama bin Zaid kuba umugaba wayo, hanyuma Usama bin Zaid we n'ingabo ze bakagenda bishyira hamwe ahantu hafi ya Madina kuri kilometero 5 n'igice usa n'ugana mu majyaruguru, ariko ntibahita bagenda kuko nyine abantu bagomba guturuka hirya no hino. Ariko hagati aho Rasul sallallahu alaihi wasallam akarwara, bamwe rero muri bano basirikare muri zino ngabo ndetse hafi ya bose bakajya bajya gusura Rasul sallallahu alaihi wasallam kugeza igihe yaviriye mu buzima bw'ahangaha ku isi. Abubakar Siddiq radiyallahu anhu wamusimbuye ku buyobozi bw'idini ndetse n'ubuyobozi bw'igihugu, afata icyemezo cyo kohereza Usama n'ingabo ze kujya gukora icyo Rasul sallallahu alaihi wasallam n'ubundi yari yabategetse gukora. Ngira ngo twaganiye n'uburyo urwo rugamba rwagenze n'uburyo rwarangiye, Usama bin Zaid n'abagenzi be bagarukanye umutsindo. Twari twavuze ko uyu munsi insha Allah, ubwo Allah duhaye ubuzima tukaba tukiriho, ko twakomereza aho twari twagarukiye, twibanda ku kureba inyigisho dukura muri rino somo tumazemo iminsi. Harimo inyigisho zitari nkeya, ariko si ko umuntu yazivuga zose. Iya mbere nuko Rasul sallallahu alaihi wasallam ubutumwa yahawe na Allah subhanahu wa ta'ala n'ubutumwa mpuzamahanga. Ntabwo ari ubutumwa ku muryango we w'Abakuraishi, ntabwo ari ubutumwa ku Barabu nk'uko bamwe mu bantu babikeka. Ni ubutumwa bw'abantu bose bo ku isi. Ni nacyo gituma n'Abaroma bwabagezaho akiriho sallallahu alaihi wasallam. Ni nacyo gituma Abafarisi, buri abantu ba Irani, ntabwo ari Abarabu, nabo bwabagezeho akiriho sallallahu alaihi wasallam. Ni nacyo gituma bwaje muri Afurika, kandi muri Afurika ntabwo turi Abarabu. Aho niho bwashoboye kugera muri icyo gihe, ariko ikaba ari imbarutso ishobora kugera ahantu hose. Ibi rero ni imwe mu nyigisho tubibonera muri kino gitero Rasul sallallahu alaihi wasallam yohereje kujya gukora dawa, ariko byanarimba hakaba n'intambara, kubera yuko aba Baroma bajyaga bica abantu babaye abayisilamu, bayobotse ubuyisilamu, ndetse bakanica no guhemukira abayisilamu bagiye mu rwego rw'ubucuruzi muri kariya gace bayoboraga. Icya kabiri nuko Rasul sallallahu alaihi wasallam ubutumwa bwe yagombaga kubusohoza uko bwagenda kose. Hano turabibona yuko yari arwaye sallallahu alaihi wasallam, ndetse yanarembye, ndetse hari aho yageze akaba adashobora kuvuga, ariko agakomeza kubwira Usama no mu marenga, anamusabira kwa Allah subhanahu wa ta'ala mu marenga, ariko amwereka yuko iki gikorwa kigomba gukomeza, kigomba gukorwa. Ni bigaragaza yuko afite yaqini, afite kumva no kwemera
biri mu ndima w'umutima we kw'ibyo arimo gukora, ibyo arimo kwigisha ari ibintu bya Allah subhanahu wa ta'ala, kandi ko agomba kubisohoza akabigeza kuba bigenewe aribo bantu b'isi yose. No mu ndwara rero dawa irakora. Iyi ni inyigisho dukura muri rino somo tumazeho iminsi. Indi nyigisho dukuramo ni uko idini ya Isilamu itareba imyaka y'umuntu kugira ngo ashyirwe mu rwego rw'ubuyobozi cyangwa agirirwe icyizere cyo kuba yayobora abantu. Imyaka si irebwa, ahubwo harebwa ubushobozi n'ubuhanga bwo kuba ubwenge umuntu afite ashobora kubukoresha kuri we, akabukoresha no ku bandi, ndetse agakoresha n'abandi yakoresheje ubwo bwenge ku bifitiye akamaro imbaga. Nicyo gituma rero Rasul sallallahu alaihi wasallam atashidikanyije mu gutora Usama bin Zaid, umusore icyo gihe w'imyaka 18, akamuha ubuyobozi bwo kuyobora, kuba umugaba w'ingabo zigiye muri kiriya gice abaromani bategekaga, kujya guhangana nabo, hamwe no kuba abaromani bari mu bantu batinywa, bari bafite leta ikomeye cyane kandi bafite n'ingabo abantu bose batapfa kwisukira. Ababatinyukaga muri ibyo bihe bari abaperse bonyine muri ibyo bice byegereye hariya. Kuba rero Usama ari umusore ukiri muto ariko ufite ubwenge, ufite ubushobozi bwo kubukoresha neza, Rasul sallallahu alaihi wasallam aramutoranyije. Indi nyigisho dukuramo ni uko ku muyobozi wa nyawe adakangwa n'amagambo abantu baba bavuze, mu gihe azi neza yuko ari ku kuri, ko icyemezo yafashe aricyo gikwiriye, ari nacyo gifitiye akamaro imbaga. Niyo mpamvu rero na Rasul sallallahu alaihi wasallam mu rwego rwo kuba ari umuyobozi ukomeye, bariya banafiki igihe bavugaga ko no atoranyije Usama, umuntu w'umwana ayobora gute igitero nk'icyo gikomeye, ndetse akayobora n'abantu bakuru bamutanze muri byose, Rasul sallallahu alaihi wasallam ibyo ngibyo ntabwo byamukuye ku cyemezo yari yafashe, kuko yari yagifashe, yagitekerejeho, kandi ari icyemezo gikwiriye icyo gihe. Ntabwo rero yagamburujwe n'amagambo y'abariya banafiki, ndetse n'abandi wenda bashobora kuba barabonye yuko wenda bidakwiriye, wenda banafite n'umutima mwiza ariko udashingiye ku bunafiki. Ariko Rasul icyemezo yaragikomeje. Iyo ni inyigisho dukuramo. Indi nyigisho dukuramo ni uko mu Buyisilamu ibi bintu by'amoko, ibintu by'amabara, ivangura ryabyo nta mwanya bifite na muto. Tubona ku kuba Usama bin Zaid ni umusore w'umwirabura, ndetse uvuka ku muntu wari umucakara, nubwo Rasul sallallahu alaihi wasallam se Zaid bin Haritha yari yaramuhaye ubwigenge bwe, kuko Islam irwanya ibintu by'ubucakara, ariko yavutse ku muntu wari umucakara kera. Ariko noneho ibyo ntibimubuza kuba yarabaye umwigenge, kuba yarabaye ari umuyisilamu, kuba afite ubwo bushobozi bwo kuyobora, ko ayobora abantu bashobora kuba bariyemeraga bavuga ngo ni twebwe bene kanaka, ni twebwe tuvuka mu bwoko bukomeye, ni twebwe abakorayishi wenda ubwoko bwa Rasul sallallahu alaihi wasallam, ni twebwe wenda Bani Hashim inda Rasul sallallahu alaihi wasallam avukamo. Ibyo byose Islam ntabwo ibireba, ireba ubushobozi bw'umuntu, ireba ukwemera kwe aho guhagaze, kuko nicyo giha umwanya n'icyubahiro umuntu imbere ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuba rero Usama yari umwirabura, ibi ngibi ntabwo bimubuza guhabwa inshingano zikomeye nk'izo ngizo Rasul sallallahu alaihi wasallam yamuhaye icyo gihe. Indi nyigisho dukuramo nuko
abasahaba bakundaga rasulu sallallahu alaihi wasallam urukundo mukuri rudasanzwe. Urabona igitero cyagombaga kuba akiriho, ariko kubera yuko yarwaye akaremba, byarabananiye gutera intambwe ijya kure y'amadina, kandi babona rasulu sallallahu alaihi wasallam arwaye, barategereza ngo barebe iherezo niba ari bukire bakagenda ari muzima cyangwa se hari ikindi kiri bube. Uru ni urukundo abasahaba bagiriraga rasulu sallallahu alaihi wasallam, ndetse bikanagaragaza no kumwumva no kumwumvira. Ikindi kandi nuko no kumwumvira no kumwumvira binakomeza na nyuma yuko rasulu sallallahu alaihi wasallam atakiriho. Ndetse gituma Abubakar Siddiq radiyallahu anhu yafashe umwanzuro wuko iki gitero kigomba kuba, nubwo hari ibindi bibazo byavutse mu muryango birimo abanafiki kwigaragaza cyane, noneho no kubangamira umwe w'abayisilamu, abantu bavuye mu buyisilamu bitwaje ibintu bitandukanye. Ibyo byose byari bigerageje bije mu muryango w'abayisilamu, ariko kubera ko rasulu sallallahu alaihi wasallam yarategetse ko iki gikorwa kigomba kuba, Abubakar Siddiq n'abasahaba muri rusange bayishyize mu bikorwa. Ni ukumwumva rero no kumwumvira nubwo yaba atakiriho. Iryo ni irindi somo dukuramo. Irindi somo dukuramo ni uko umuntu naryo rigaragaza ukuntu abasahaba bakundaga rasulu n'ukuntu bamwubahaga no kumwumva no kumwumvira. Ni ukuntu Abubakar Siddiq radiyallahu anhu habwe n'umwanya we ukomeye imbere ya rasulu sallallahu alaihi wasallam, hamwe no kuba amaze kuba umusigire wa rasulu sallallahu alaihi wasallam, yafashe yumvaga umuntu watoranyijwe na rasulu sallallahu alaihi wasallam, Usama bin Zaid, ku myaka ye mitoya, n'ibindi abantu wenda bandi badafite ukwemera nk'uwa Abubakar bashobora wenda gukemanga, ariko yamubonyemo umuntu mukuru kubera ko rasulu sallallahu alaihi wasallam ahaye ubwo bukuru. Niyo mpamvu ajya kumusezera amubwira ngo ngaho nimujye mu butumwa rasulu sallallahu alaihi wasallam aboherejemo. Usama yarari ku farasi, Abubakar Siddiq agendera ku maguru, Usama musaba yuko ari ujya ku farasi kubera ko ari umusigire wa rasulu. Abubakar akamubwira ati ntibibaho, ni wowe ugendera ku farasi, ngiye nkagendera ku maguru. Yarangiza yajya no kumusaba ko Umar bin Khattab yasigara, akabimusaba amwinginga asaba Usama, we ni khalifa. Usama ubundi yakagombye kuba ari mu ngabo za Abubakar Siddiq, ariko kubera ko atoranije na rasulu sallallahu alaihi wasallam kuri uwo mwanya, Abubakar Siddiq akabimuhera icyubahiro. Ikindi tubona, irindi somo dukuramo, indi nyigisho dukuramo, nuko Usama bin Zaid ku bw'ubuhanga bwe bwo kuyobora urugamba, ku bw'ubushobozi yari afite nyine na rasulu sallallahu alaihi wasallam yari yamubonyemo, ndetse no kuba nawe yumvira amabwiriza yahawe na rasulu sallallahu alaihi wasallam, ndetse hakiyongeraho n'idua rasulu sallallahu alaihi wasallam yaragiye ubutumwa yari atumwemo abukora neza cyane kandi mu buryo bwihuse nk'uko rasulu sallallahu alaihi wasallam yari yabimubwiye, maze agaruka afite uwo mutsindo. Ariko n'indi nyigisho dukuramo, nuko n'abangaba bari baratangiye gukemanga ubushobozi bwa Usama radiyallahu anhu, babonye ko abufite, cyane cyane yuko no mu nzira agenda no mu kugaruka, bamwe mu Barabu bari baratangiye kugenda bati dini, bamwe mu Barabu bari batangiye gutangira kwibaza ibibazo bagira ngo wenda Uislamu bwari Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abangaba babonye imbaraga Usama azamukanye, babonye imbaraga abasahaba bari kumwe nawe bafite n'ubushake, bumva ko ibingibi atari ibya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ahubwo ari ibintu bya Allah subhanahu wa ta'ala, bagaruka mu Islam. Shuti bavandimwe, isomo ryacu reka turirangiriza ahangaha. Dusabe Allah subhanahu wa ta'ala ko yaduha kumenya amateka ya Rasul sallallahu alaihi wasallam kugira ngo tumufate urugero rwiza. Dusabe Allah subhanahu wa ta'ala ko yaduha ubumenyi bw'idini yacu kugira ngo tuyibemo tuyizi kandi tunayikomereho tuyizi. Dusabe Allah subhanahu wa ta'ala ko yakomeza kuba igihugu cyacu amahoro n'umutekano, ndetse n'abayobozi bacu agakomeza kubayobora, nabo bagakomeza kutuyobora neza. Dusabe Allah subhanahu wa ta'ala ko ya Afrika n'isi yose amahoro n'umutekano, akabiha ubukire n'ubukungu, akabikiza ibiza n'ibyorezo, akabikiza indwara n'ubukene, akabikiza amabi yose,
maze Allah subhanahu wa ta'ala abanisha ab'isi mu bwumvikane, mu bwubahane, mu bwuzuzanye, ntawe usuzugura undi, ntawe wishyira hejuru y'undi, kubera ko bose bakomoka kuri Adamu, na Adamu akaba akomoka mu gitaka. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.